urakoze cyane maje kuri stade mwitwaje igikombe bisobanura ko igikombe mujya kugitwara igikombe ndashaka icy'amahoro apari gatwara champion umbe kurongora umugore wanjye ma kubera iki wifuza ko apari itwaye igikombe cya champion akwiye iki tukifuza kirewe kiyovu kiyovu ti igikombe kiyovu imeze nk'abantu b'abakene batazi ko baremereye kiyovu imeze aremereye babuze cyane imeje babuze imeje ishyiramo ugasanga cyaremereye Finale, finale,